twongeye turatomboye bana b'Imana kuba Nyagasani aduha amaganga kuri buri munsi kugira ngo tugirire neza. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda. Ije kutujyana neza kuri uyu wa kane w'icyumweru cya karindwi gisanzwe, tariki 23 Gicurasi 2024. Isomo rya ryo muri Yakobo umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugeza ku 6. Mwebwe abakungu ni murire muboroge kubera amakuba bategereje. Ubukungu bwanyu bwaraboze, imyambaro yanyu yaramunzwe. Zahabu yanyu na feza byaguye ingese, kandi iyo ngese niyo izabashinja ikazatwika imibiri yanyu nk'umuriro. Ngaho mwihunikiye ubukungu muri iyi si y'indunduro. Umushahara w'abakozi basaruye imyaka mu mirima yanyu mwarawubahuguje, none ngaho uravuza induru, kandi n'imiborogo y'abo bakozi yageze mu matwi ya Nyagasani umutegetsi w'ingabo. Kuri iyi si mwibereyeho mu murengwe no mu byishimo, kandi ku munsi batotezaga intungane ntimwaretse kugwa ivutu. Mwaciriye urubanza rubi intungane, maze murayica, nyamara itabarwanyije. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 149. Hahirwa abakene ku mutima, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Ntibikagukange rero nubona umuntu abaye umukire, n'ubwamamare bwe bukagenda bwiyongera, kuko umunsi yapfuye nta na kimwe azajyana ikuzimu, n'icyubahiro afite ntazakimanukana iyo ngiyo. Akiriho yajyaga yirya icyara akishimagiza ati, dore barakurata kuko byose byaguhiriye. Nyamara ntazabura kujya aho abakurambere be bagiye, bo batazongera kubona izuba ukundi. Ngaya amaherezo y'abiyemera n'abanyurwa nibyo bivugaho. Babyagiye ikuzimu nk'intama mu gikumba, nyir'urupfu akaba ari we ubashorera abajyana mu rwuri. Isura bahoranye izayokera ikuzimu, hazabe ariho batura iteka. Naho njyewe Imana yiyemeje kundokora no kungobotora ku ngo y'ikuzimu. Hahirwa abakene ku mutima, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu yanditswe na Mariko umutwe wa 9 umurongo 41 kugeza ku 50. Muri icyo gihe abwira abigishwa bati, umuntu wese uzabaha ikirahure cy'amazi yo kunywa abitewe nuko muri abakristo, ndababwira ukuri, ntazabura igihembo cye. Ariko nihagira ugusha mu cyaha umwe muri abo bato bemera, ikimukwe nuko bamuhambira ku ijosi urushyo rusheshwa n'indogobe, bakamuroha mu nyanja. Niba ikiganza cyawe kigutera gukora icyaha, ugice, kuko ikiruta ari ukwinjirana akanifu mu bugingo, aho kujyana ibiganza byawe byombi mu nyenga y'umuriro utazima. Niba ikirenge cyawe kigutera gukora icyaha, ugice, kuko ikiruta ari ukwinjira mu bugingo ucumbagira, aho kurohwa mu nyenga ufite ibirenge byawe byombi. Niba ijisho ryawe rigutera gukora icyaha, rinoboremo, kuko ikiruta ari ukwakwinjirana rimwe mu ngoma y'Imana, aho kwinjirana yombi mu nyenga, aho urunyo rudapfa n'umuriro ntuzime. Ahubwo buri wese ajya asukurwa n'umunyu n'umuriro. Umunyu ufite akamaro, ariko iyo ukayutse mwawusubiza mute uburyohe bwawo? Nimwigire mu munyu kandi mubane mu mahoro. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bayoboke b'Imana, nimugire amahoro. Tubahaye kaze kuri buri munsi. Namwe mugubwe neza, bityo duhure n'Imana. Nitumara guhura n'Imana, tujya no guhura n'abavandimwe bacu. Nyagasani aragutumiye, nanjye arantumiye, ngwino duhure na Nyagasani. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo habaye umwiherero, ngo wahuruje abagabo bo mu gace kamwe ko mu karere kamwe, ngo muri ako gace hakaba hari ingeso mbi cyane ikomeye cyane yari yarateye mu bagabo wagira ngo ni nk'icyorezo, ingeso mbi y'ubusambanyi, guca inyuma abagore babo. Aho ngaho ukibaza uti, none se abo basambana nabo si abagore? Nuko inkuru ikwira muri ako gace ko abagabo muri ako gace ngo barasambana cyane, ngo ivumbi rigatutumuka. Igihe kiza kugera ngo haza kubaho umwiherero wari utumiyemo abagabo bose bo muri iyo karitsiye, ari abasambana ari abadasambana, mbese bya bindi by'uko nyine umukobwa umwe atukisha bose. Nuko abagabo bose bo muri ako gace bitabira umwiherero. Ngo bamaze kubigisha, bamaze kwiherera Nyagasani, bamaze no gufashwa, nuko abagabo bari bagiye mu mwiherero nyuma yo kumva uburyo ingeso mbi y'ubusambanyi
ibatera guca inyuma ingo zabo, ikabatera gusesagura, ikabatera ubukene, uburwayi butabuze n'ibindi byinshi cyane badahwema guhomba kubera ingeso mbi. Nuko ngo abagabo batatu nyuma y'uwo mwiherero bafata ingamba y'uko bagiye kwisubiraho, ubundi bari cyongeso burundu, dore ko abakoze gisoni bakajya kure y'ingo zabo, ubundi bagakora ingo zabo uko bikwiye. Ngaho rero tega amatwi wumva ukuntu abagabo bakurikiranye n'uburyo bisubiyeho, ugenda ureba niba hari icyo wabigiraho nawe bitewe n'ingeso runaka nawe iri kugutera icyasha muri no minsi. Ngo umugabo wa mbere ngo yakoresheje icyapa pancarte yandikaho ko acitse burundu ku busambanyi. Nuko rero ati kugira ngo ntazongera kubyibagirwa kandi ndabisinyiye sinzabisubira, abishyira kuri icyo cyapa ko atazongera na rimwe gusambana. Umugabo wa kabiri we afata ingamba y'uko agiye kwangana n'abagore n'abakobwa kuko aribo bamushukaga, nibo batumaga acumura, nibo batumaga asambana, la misogynie, indwara yo kwanga abagore, indwara yo kwanga abakobwa. Bityo akaba agiye kubigomwa, akaba atazongera guhura nabo, ejo n'ejobundi batazongera kumugusha mu cyaha. Umugabo wa gatatu we ni agahoma munwa. Noneho ngo nyuma y'uko amaze gufata umwanzuro, amaze kugera mu rugo rwe, ngo mu kanya gato abarinzi bagiye kubona babona asohokanye urukapu rwuzuye udukingirizo. Nuko baramufata kuko yari agiye ku rugendo. Ari iki cyapa, ari urwango rw'abagore, ari we agahoma munwa wikoreye igikapu cy'udukingirizo. Ninde muri abo uretse ubusambanyi muri abagabo ko ari batatu? Iki kibazo gisubize neza n'ubushishozi bwinshi nyuma yo kumva bose urugendo bakoze. Nuko rero ntabwo ndarangiza urugendo rwabo aho rwaje kurangirira, ntabwo ngiye kubabwira muri aka kanya. Ukurikire tuze kureba wacize ku busambanyi nyirizina. Wasubije ubuhe? Ushaka wasubije uwa mbere, ushaka wasubije uwa kabiri, uwa gatatu we ntawamenya ibye. Nuko wa mugabo wa mbere wari wamanitse icyapa hejuru ko abiretse, ngo uko yagendaga biririmba mu nzira, uko yagendaga bivuga ko yabiretse, kuri cya cyapa byose bihari, nani ko ahubwo arushaga kubona abakiriya benshi barushagaho kugwira. Dore ko burya uburyo bwiza bwo kwamamaza ikintu ni no gukinenga, no gukivuga nabi. Ubundi abantu benshi bagahita bihutira kujya kureba icyo ari cyo. Niko byaje kurangira nyine, ahubwo ajya abona abagore benshi n'abakobwa benshi bamwisuka imbere. Publicité y'icyaha no gukivuga cyane, no kugenda ukivuga urangura ijwi. Abona abakiriya benshi cyane, ajya abona abakiriya benshi. Ngo umugabo wa kabiri we nyuma y'uko afashe icyemezo cyo kwanga abagore ndetse n'abakobwa ko atazongera no kubavugisha, yahise agwa mu yindi nguni, abo muheza nguni ahandi hantu dans l'extrême. Ako kanya kwanga abagore n'abakobwa byahise bituma noneho agwa mu bindi byaha bibiri byihuse, l'homosexualité et la pédophilie, ubutinganyi ndetse no gufata abana ku ngufu. Ubwo ngo nawe ndizera ko mwatangiye kumva ko gufungwa byegereje. Ese ikibazo kikajya gitinde utaragera kwa gatatu. Niba umugabo wa mbere akomeje ingeso yo kugunira igufa ndetse naho batamubona hirya kure, niba uwa kabiri ari hafi gufungwa, ubwo se wa gatatu we bazamucira uruhe rubanza? Wasanga yarageze mu buroko kubera we n'ikimenyetso bamufatanyije udukingirizo. Nuko wa mugabo wa gatatu ngo bari bamufashe babazamu, ngo bagiye kureba muri cya gikapu yari yikoreye cyari kirimo udukingirizo, basanga atari udukingirizo gusa, ahubwo harimo n'ibinini, harimo n'agapapuro kanditseho ngo guhera uno munsi nanze ingeso mbi z'ubusambanyi n'ikimenyimenyi. Ibyo nakoreshaga udukingirizo, ibyo nakoreshaga ibinini najyaga mpa abakobwa n'abadamu kugira ngo ntibaze gusama bakuremo inda, ibi byose byanteraga gusambana, byose najyaga nkoresha ibikoresho byanjye byose ndabifashe, n'ikibiriti ngiye kubitwika, ubundi hasigaye ndabizinutwe sinzongera kubisubira, ubu ngiye kubitwika, ubu ngiye kubitwikira kure, bityo n'umutsi wabyo ntuzigera untarukira na rimwe, ubundi hasigaye nibereho neza, nibereho mu butungane, nkora icyiza. Abazamu baze kubona ako gapapuro baratungurwa. Abayoboke b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Ndizera ko nanjye twatunguwe n'abagabo batatu, uko twabikekaga wenda birashoboka ko uko wabitekerezaga atari ko birangiye. Ninde muri aba wihannye ingeso y'ubusambanyi koko akayihana? Bakristo bavandimwe, amasomo y'uyu munsi araryoshye cyane, ubwo agiye gutuganisha ku ngingo nziza iryoshye tuvana muri umwiherero w'abagabo, kurandura icyaha, kurandura imizi y'icyaha, gutwika icyaha. Iyo utaratwika ibyo wakoreshaga mu ngeso mbi,
uzamenye ko n'ubundi ejo bundi uzabikenera. Akamvuga igira iti usinzira rero uburiri aba yigiza nkana. Nawe rero niba hari ibikoresho ufite ujye ukoresha mu ngeso mbi z'ubusambanyi, z'urukozasoni, ubusinzi, uburayi n'ibindi byinshi cyane, ukaba ibyo bikoresho ibyo by'umutarabijugunya, uzamenye ko ejo bundi nta gahora gahanze, nyakibi ntararabushyitsi, umubiri kandi ubyara udahatse, ejo bundi bizaza niba utarafata icyemezo cyo kurandura ibyo bintu byose bibi ukoresha. Kurandura ingeso ni ugezeho urandura ingeso mbi iwawe. Twumvise mu isomo rya mbere Yakobo adushishikariza kurandura ingeso mbi yo gutsikamira abandi, aho abakire bari gutsikamira abakene, akarengane. Ukaba ufite ibintu bya mirenge ariko ari byo gukandagiza abandi. Ibyo rero ugomba kubirandura kugira ngo utazayitsikamira abandi, uha abandi ubwenge, yubahe n'amahoro. Patro shefu, muyobozi, ni kangahe ujye ukandagira abakozi bawe ukabarenganya kubera ububasha ufite, ubutegetsi ufite, ubwamamare ufite, amafaranga ufite, ugakandagira abawe, ugakandagira abana bawe, ugakandagira abakozi bawe, ukabacakaza. Ibyo bintu byose bigutera gucakaza abana b'abandi, ubijugunye, ubirandure, ubitwike kandi ubitwikire kure, hatane ejo bundi umwotsi utazagutarukira ugatarukira abana b'Imana. Zaburi uyu munsi iratwerekeza kuri Nyagasani ko ariyo tugomba gukenera. Hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Amen. Nawe mubyeyi, niba hari ibintu ufite bikubuza Imana, birandure. Ububasha, ubuyobozi, ubutegetsi, amafaranga, ibyo byose niba bigutera kujya kure y'Imana, ugerageze ubyigomwe nawe, ubirandure. Gusa icy'ingenzi ntabwo ari ukugenda ubiririmba uti nabiranduye nkaho ufite cyapa ati sinzongera gusambana, ahubwo ibikorwa ukora nyuma yaho nibyo bigaragaza ko wahindutse koko. Naho ko bivuga ntabwo bihagije, ahubwo gukora icyo wiyemeje cyo kurandura ingeso mbi. Twumvise mu ivanjiri uyu munsi icyaha cyo kugusha abandi mu cyaha. Twumvise n'igihano ugusha abandi mu cyaha azahabwa, bakamuroha. Nyuma yo kumva akarengane kari mu isomo rya mbere ndetse n'uburyo tugomba kwegukira Imana ikize ku mpuhwe n'imbabazi, Imana y'intabera, na nyuma yo kumva inama za Yezu aduhaye muri ivanjiri zo kurandura ibigusha byose, ibintu byose byagusha abandi, twongere turebe ingeso mbi zose dufite, twongere turebe ikidutera kuzikora. Ngira ngo uwakumva ivanjiri ashobora guhita afata icyemezo. Niba akaboko kibaga ukagenda ugahita ugaca, niba ijisho ryawe ryaguteraga gucumura ureba ibintu bidafite shinge na rugero, ugahita urinoboramo nyine. None se bishatse kuvuga ko akaguru kawe niba gatuma ujya kure ukazerera uhita ugaca? Bishatse kuvuga ko se niba akaboko kagutera gucumura, akagutera kwiba, uzahita ugaca? Bishatse kuvuga ko umunwa wawe niba uvuga nabi umuntu uva uzahita uwuca? Bishatse kuvuga ko urugingo rwawe niba rugutera gucumura, rukagutera gusambana, rukagutera kubeshya n'ibindi ngeso mbi nyinshi cyane, uzahita ufata icyuma ubundi ukarukembura, ukarukata, rukavaho? Aha ngaha rero hano tugomba kugana, twishingikije ba bagabo batatu maze kumva uburyo buri wese yagiye asubira ku ngeso ye, uburyo bafashe n'ibyemezo nyuma yaho, ndetse n'uburyo bashyize mu myanzuro ibyemezo bamaze gufata. Aha turazirikana ko ntabwo heza dusaba guca ingingo zacu. Twari kubaho biramutse ari ibyo, twari kuba twarashize, ntawe ari kuba gifite urugingo, kuko ingingo zacu twagiye ducumura bikomeye cyane. Ntabwo ari ugukuraho urugingo, ahubwo ni ukurandura ingeso mbi itera urwo rugingo gucumura. Ni ukureba umuzi w'icyaha utuma ngo muri kiriya, utuma mpemuka. Ni ukureba umuzi w'icyaha utuma ujya mu ngeso y'ubusambanyi. Akamvuga Kinyarwanda igira iti aho kwica gitera wakwica ikibimutera. Mubyeyi, niki kigutera kwiba? Niki kigutera gusambana? Niki kigutera kwivovota? Niki kigutera gutukana? Icyo rero icyo ugomba kurandura umuzi w'icyaha. Naho ubundi gufata pankarte ugafata icyapa uti rwose nzasubira, ibyo ntago bihagije. Biragusaba kugira gute kurandura. Ikintera gucumura ni iki? Nguko rero ko tujya mu kiliziya
tukajya kumvira ijambo ry'Imana, bamwe tukamera nk'aho umugabo wa mbere ubimanika ati sinzasubira kagenda ubwe nawe umuhoye ati ndi umuntu mwiza rwose, sinzasubira kwiba, sinzasubira mu ngeso mbi, nta kindi rwose sinzasubira, ukabivuga ariko bikazarangira nta na kimwe ukoze, bikazarangira ahubwo uri guhamagara, uri gukora publicité. Nanone shitani kuze kudutegera ahangaha kugenda gusa tuvuga ariko ibyo tuvuze tutazabigeraho, tutazabikora. Ibyo nanone byabyemezo dushobora gufata buri gihe ariko ntitubishyire mu bikorwa. Ibyemezo byo guhinduka, wakumva ijambo ry'Imana, wajya mu mwiherero ukaza gutahumva wahinduka. Ariko se niki gituma udahinduka? Nuko utaraca yageso, utararandura yageso. Iyo ushaka gutema igiti ujya mu mizi yacyo akaba ari bibanza kurandura, kuko mu mizi niho hanyura intungamubiri zijya gutunga cya giti. Niyo mpamvu ugomba kubanza kurandura hahandi za ntungamubiri zinyura kugira ngo ube nacyo kiranduye burundu. Niba se utararandura icyaha, urashaka kuvuga ko wagishizeho ute? Tugarutse kuri uyu mugabo wa kabiri nawe ufata igihe akavuga ati sinzongera, abagore ngiye kubavaho, abagabo ngiye kubavaho, bantera ibishuko. Aha, icyaha kidutera kwangana nyine, ngo rwango kwanga abandi. Ese kuba wagirira ry'umubiri nibyo yagutera kuzinuka abagore, abagabo, abasore, abakobwa? Oya, nyagasani ntabwo dusaba kuzinuka bagenzi bacu, ahubwo kurwana urugamba rwa roho, kurwana, gukomeza turwana mpaka kugeza igihe tuzatsindira, guhora turwana. Mubyeyi, ugezeho urwana urugamba rwa roho. Niba umugore cyangwa umugabo agutera gucumura, ese kumukuraho nibyo bizatuma udacumura? Ntabwo yeza dusaba kumukuraho, ntabwo yeza dusaba kumuroga, kumwica no kumugera nabi cyangwa kumwanga, ahubwo kubana nawe mu buryo bwiza, tutamushora mu ngeso mbi, tutamuganisha habi, tumufasha kugororokera Imana. Urwo ni urugamba rwa roho ugomba kurwana buri munsi. Bya bindi by'uko ushobora kuba uri kurwana ingeso ukagenda wihisha amaso y'abantu, ariko uri kuba mu zindi nyinshi cyane mbi. Ngewe yabyaha homosexualité, masturbation, pédophilie n'ibindi byinshi cyane byo kugusha abandi, byo kugusha abatoya, scandale. Warangiza uti ngewe sinsambana, sinica, sindoga, siniba. Ariko nubwo utabikora ku mugaragaro, hari ibindi bibi ushobora kubukora byandi kuzitira ingoma y'Imana. Bya bindi ugomba kurandura. Banza urandure icyo kibi kiri wawe, icyo cyaha kiri wawe. Ngo kuko mwababyeyi mwe, ikimenyetso cy'uko wahindutse ntabwo ari ukubivuga, ntabwo ari ukubyerekana, ahubwo ni ubuhamya bwawe, n'ubuzima bwawe buzerekana ko ibyo byose wabivuyemo. Ureba ibintu byose byagutera gucumura, urandura ingeso mbi, utongera kujya gusenya ingo z'abandi, utongera kugira akaboko karekare, utongera kugira akaguru karekare, utongera kugira umuntu uva, n'ibindi byinshi cyane byagutera ingeso mbi, kurarikira ingeso mbi, maze ukabirandura nawe ukabifata byose ukabizingira mu gikapu, ubundi ugafata urugendo ukajya kubitwika, ugatwika ubusambanyi, ugatwika ubugome, ugatwika ububeshyi, ugatwika ubusinzi, ugatwika ikitwa ikibi cyose, maze ugakirandura iwawe. Aho niho uzagira amahoro, ubundi ubeho neza, ubeho mu bwigenge bw'abana b'Imana. Yamvugo igira iti uhamba ingeso ahoza isuka ku rutugu. Nawe rero nkwifurije guhora urwana urugamba rwa roho, urwana urugamba rw'umubiri, umubiri ushaka kukugusha, urwana urugamba rw'ibitotezo, abagutoteza, abashobora kukugusha, ukomeze urwana urugamba kuzageza igihe ingeso uyihambiye. Ntabwo ari kubivuga gusa, ahubwo ubuzima bwawe bukaberaho gusingiza Nyagasani, ubuzima bwawe bukaberaho kugororokera Nyagasani mu butungane bw'abana b'Imana. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocèse ya Cyangugu.